Ariko umuntu nk'uyu namukorera, umuntu nk'uyu namukorera aka kakamuzigo kari gashira ku bwoba, kagaho umuntu agakorera ikintu kibi cyane. Tubabarira. Urabona uyu muswa, urabona uyu muswa kabisa we. Oh. Believe it, baby, believe it, baby, believe it. I'm different now. Oh. I'm different right Ako hari akantu, hari ikintu kimaze iminsi myinshi cyane kindimo kimbungamo, nshaka kukubaza kandi ukinsubize, sibyo? Igiki se? Ukinsubize nyine, wowe ukinsubize umutima mwiza, nta kindi, ntabwo kirenze. Nyine ikintu nshaka kubaza, nshaka kubaza ubundi kubera iki nyine buri gihe nyine iyo nkubonye ntabwo ndakubonana n'abandi bakobwa? Ni ukubera iki se? Waba uri reka mbireke no kubira. Ushatse kuvuga ngo iki? Kubirangiza. Nicyo ushatse gusobanura se? Ushatse kuvuga yuko ushobora kuba uri pede, ndabivuze. Ah, oya oya, njye ntabwo ndi umutinganyi tu, just nuko njye ni umuntu ucecetse kenshi, ntabwo nkunze by'abakobwa, wapi wapi pe. None se ukaba nyine wumva iherezo ari irihe niba ushobora kuba utashaka umukobwa muciringa? Buriya igihe nyine kizagera tu. Igaburira uri umusore mwiza buriya. Thanks. Ahubwo nyine buriya sinzi impamvu nyine utakujyamo. Ariko nyine njye mba numva nyine mba mbona ntacyo. Oya, mbwira ntari. Oya, reka tubyihorere basi. Oya, mbwira tu, biriya bintu njye birantunguye ahubwo ukuntu uba ubitekereje. Oya man, buriya nyine hari ukuntu tujya tuzana nko muri siporo, no kubera ukuntu dusigaye tuzana buri gihe. Nsigaye nyine nazi ukuntu ndi kwiyumva, nsigaye numva nyine ndi uri kunkururamo ukuntu. Guteze? Yegeye, nsigaye mbona uri nkurura nyine, nkumva twakwikundanira tukaba inshuti. So dukundanye bitaba ari sawa? Ntacyo byaba bitwaye tu, gusa ariko igihe cyabyo kizagera tu, not now, sibyo? Pole pole tu. Ntabwo ari byiza guhita nyine uhubukira ikintu. Nise basi nyine, basi uzamuye amahirwe kuba twakundana. Ya, mu gihe cyabyo nta ribizi, buriya kizagera, sibyo? Sibyo? Burankatiye mbega, ubwo muri make ni kuvuza. Aya sicyo nshatse kuvuga, gusa ya, igihe kizagera. Ababyeyi bacu. Ariko waretse kurakara. Twavuganye na Gerard, yambwiye ko nava muri nagaruka tu azahita ategura ibintu byo kubana, tukabana, tugakora ubukwe. Aho se bikamubaza? Mbanze nicare neza, mbanze nkubaze nyine n'ikibazo nzi. Sibyo? Kuki nyine abakobwa twebwe iyo tugaragaje amarangamutima yacu nyine, kuki mubinegirija mukadufata ukundi? Kuki mwebwe mwumva mutakubahiriza amarangamutima umuntu aba afite? Oya, si uko nyine, si uko bifashe, siko biri gusa, ariko igihe kizagera tu. Yeah, please, reka nkubwire, buriya wenda niba hari ari uko wenda ari uko ari mwe mwamenyereye nyine kutubwira ikintu tukahita tugatinda kucyumva. Twebwe iyo dukunze turakunda, sibyo? Kandi kuba nagukunda, ndi kumva ari akosa ririmo kugukunda. Oya, nta kibazo, gusa nyine igihe kizaza tu, sibyo? Kandi nturakare, please. Siko ibi bintu nyine kubikubwira, mbikubwiye kubera ko bimazemo igihe, maze igihe nkubona nyine nkumva nkundanye nawe byaba ari ibintu by'agaciro kuri njye. Just nkumva nyine naba nishimye nyine muri njyewe tu. Oya, humura, igihe kizagera, sibyo? Ntabwo uko ubimbwiye gutyo byahita bikunda pa mu isegonda, wapi, no. Please. Kizagera. Basi nyine reka nkubwire, buriya uzatinye umukobwa utinyuka kukubwira iryo jambo, nuko aba yarabuze uko agira muri we nyine, kuko buri gihe iyo tujyanye muri siporo mbona nyine. Gusa ikindi kintu nagukundeye nyine ni akajagari k'abakobwa ugira, niyo mpamvu numvishe nyine waba umukunzi wanjye, nkumva yuko nyine ibintu byagenda neza ndamutse nkundanye nawe, nuko numvishe nta kajagari k'abakobwa ugira, kuko kugira ngo nyine ubone umuhungu nkawe Please. biragoye. Please, please. Reka ibintu bigende gake gakeya, bizagera aho bikunda. Se basi nta kuntu Sibyo? wazampa ayo mahirwe nyine, basi wenda nanjye ubwanjye mu mutima wanjye nkumva nishimye. I promise. Gusa genza ibintu gakeya, bizakunda, sibyo? It's okay. Imitima yacu iroroha. Nubwo afata umutima wanjye, niba neruye nkabivuga, hari abatabishobora, akakubona akagukunda nawe yabikubwira, ariko njye byonyine kuba mbikubwiye nabyo uzabiha agaciro. Aha, wowe tuza, nicyo kintu ngusabye, sibyo? Turi inshuti isa n'ubizi. Si uzi se ko hari abakobwa benshi bakunda umuntu, akaba yamukunda yarangiza akabiceceka nawe yabivuga, bikamugumamo, akaba ari nk'urumunga abana narwo mu mutima? Oya, bizakunda. Ariko Bizakunda. njyewe kuba mbyeruye nkabivuga, hari ikosa nkoze se? Oya, bizakunda, bizakunda. Katuganire ibindi, katuganire ibindi, sibyo? Ya wishaka kunjijisha ngo ibintu bifate ubicurike ubijyane ahandi. Reka tuganire ku iki kintu kirangire, umbwire ahubwo ese ibintu bimeze bite? Ese urukundo rwizere ko ruhari cyangwa nta ruhari, nkomeze izindi nzira zanjye? Ah, we, igihe kizagera, igihe kizatubwira, sibyo? Rwose igihe kizatubwira. Ibyo kubiteka igihe, wibitega igihe, please. Nyine wowe numvaga nakwishima ari uko mvuye hano umbwiye nyine nkagera, ariko nabwo bidakunze it's okay, wazansubiza n'ikindi gihe nyine. Reka igihe kizatubwire icyo gukora, sibyo? Igihe nicyo Kandi ihangane. kizatubwira kandi. Ntabwo ari kera, sibyo? Ariko katubigenze gake kandi binyemerere, sibyo? Aha, reka negereze basi wenda, ariko ntegereze nsigarane icyizere cy'uko bishobora gukunda. Igihe kizaduha, nta kibazo cyo gukora. It's okay. Nta kibazo, reka turebe ibyawe. Kandi ntihagire igihungabanya. Ku bucuti twari dufitanye. Ahubwo se Sibyo? tuzagaruka muri siporo ryari? Kubera akazi kenshi rero, nzajya nguha gahunda buri buke mu gitondo turi buze. Ufite akanya ukaza, sibyo? Nyine ni ikibazo muzajya umbwira nanjye mfite umwanya, kuko muri ubu buzima bisaba gukora, utakoze nta kintu wageraho. Ubwo uzambwira nyine nanjye mfite umwanya. Sinzi ngo tuzabihuza ryari kugira ngo twese tuzabe dufite umwanya nyine uhagije. Reka tuzagenda tuganira, ntacyo. Hano hari gusa nyine twakoze siporo nziza, nishimye. Ka siporo ni keza. Twumva mu mubiri wanjye hari ikintu kiri bwiyongeremo. Ubona utamaze kunanuka mbere ukuntu wanganaga. Ukuboko kwanjye kwagiye. Ugomba gutera neza nyine kwagiye. Nk'abakobwa bazima. Ushatse kuvuga ko abakobwa bateye nabi baba Ikintu kinini wagira ngo gikenyeye matera, reka. Bateye nk'icupa rya Primus. Ugomba kumera neza pe. Nituzana cyane uzagera aho bimenyere ku buryo nawe uzajya unizana. Uzagenda unankunda. Uzagenda unankunda. Cyane cyane bizagenda biza cyane. Oya, bizaza, ntabwo bizagenda biza. Wowe uri gutuma nakaza n'akizere gatoya nari mfite kagahita kagenda. Ya, kwereka igihe kizaduha icyo gukora, sibyo? Erega ntugafate ibintu ngo ubigereranye n'igihe. Mbese oya, nkubwire ibintu koko nkubeshye? Aya, na noneho kugira ngo umbeshye wabyihorera, wambwira ati wapi pe. Reka igihe kizatubwira icyo gukora. Ariko te n'urukundo rurababaza, urabizi. Gusa iyo turi kumwe mba numva nishimye, kandi uba wakoze kumpamagara ngo tuzane muri siporo. Aya, nzajya ngucaho kenshi. Ujye unyibwira tuze muri siporo. Ndabizi ntaguciyeho ntiwakibwiriza. Njyewe yago naryamye nkamera nka nuza ni ukuryama, ariko nyine ubu noneho ngiye kujya nzikora kuko zirimo ziramfasha, ndi kugenda numva mu mubiri meze neza, nta kibazo. Twumva ameze neza pe. Ugiye kwita utaha se? Ngiye gutaha, hari gahunda mfite nimugoroba nshaka kujyamo.